Thank you.
Acarizar os mamus sangue.
Thank you.
kandi twabashyigikira isengesho
Thank you.
Oh.
maze namara dusohokeraho no gushokera ku nkuta z'iyinzu ayo kimenyetso cyawe tisimu twahawe icy'umukiro wacu kuko igihe twunze ubumwe na Kristo twahindutse ingoro ya Roho Mutagatifu wawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu turamo bose kumugisha imibereho yabo n'ibyo bakora byose amahoro n'ibyishimo bya roho wawe bihorane nabo iminsi yose ubuzima bwabo ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen nyagasani Yesu none namwe nawe kandi muhorane ushuramye yose n'abantu umugisha Imana data Amana Aro Mutagatifu Amen Nimujyana amahoro ya Kristo Dushimi Imana Imana data na mwana ari umutagatifu. Amen. Nzagusingiza yewe Yesu nzagusingiza. Yesu ndakuririmba
Nyagasani mana yacu turatangarira ineza n'urukundo byawe dahwema kutugaragariza turagushimira ko waduhaye ibyishimo bya Noheli twasangiye bikaba bikomeje turagushimira kubera imiryango yaduhurije hano kubera impurirane y'ibyiza tugukesha ingabire waduhaye duha kuvuka bundi bushya muri batisimu urukundo rwahuje abavandimwe Eugene na Vena Esther na Jean Noel urukundo rweze imbuto tukatwishimira ababana waduhaye Astrid na Angelica ubwo rero uyu munsi turagusingiza kandi birakwiye kubera ko utuba hafi ugaduhora udufasha muri byose ineza yawe ikaduhoraho turagushimira rero n'abaje ngo twifatanyire kuri uyu munsi w'ibyishimo dusangiye twese uduha umugisha umugisha ibyo tujye gusangira byose ari amagambo n'ibyotungira umubiri byose bize biguhesha ikuzo kandi utere imbaraga zo kuwukorera tubisabye kuba Yesu Kristo umwami wacu amen ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen nuko akoze cyane Monseigneur reka nsabe nyirurugo anyemerere kejuru ahitaze abashyitsi atugezeho ikaze muri uru rugo muri uyu muryango Na umwanya ni uwanyu Narakoze umuhuza w'amagambo nyiricyubahiro Musenyeri na nyakubahwa abasaserdoti n'abihaye Imana nyakubahwa honorable Winifrida uri kumwe na mugoroba Banya koha muteraniye hano babyeyi bavandimwe na nshuti z'umuryango wa Vena Eugenie Jean Noel na Esther tatewe ishema no kuba uno munsi w'ibyishimo by'impurirane ari ibyishimo bya Noheli ibyishimo bya mariage twibuka ubugira icyenda abandi ubugira gatatu akaba n'imbuto zavuye kuri iyo mariage twishimira abana twungutse bitari byusa n'abatisimu y'abana ni impurirane twishimira kuno munsi tukaba twishimiye rero ko mwese uno mugoroba mwaduhaye uno mwanya bitari uno mugoroba gusa twahere kare wa mugani ngo amazi yatembye ageze kure mpagurutse rero kugira ngo tubahe ikaze mu rugo rwacu kandi tubifuriza umugisha nk'uko kubagira ari umugisha mumfashe mbake amagambo yenda ari busubirwemo ariko n'ibyishimo kuri twe kubagira kuno mugoroba mu rugo rwacu kw'ibyishimo dusangiye kandi icyo twifuza ni uko nk'uko yenda twatangiye turyoherwa turabifuriza ko mugumye kuvuga neza mu rugo rwacu ikaze muryoherwe kandi igitaramo cyiza kubera ko muri iki gitaramo hari abanyamahanga turi kumwe ariko yenda reka tubanze twakire bamwe mu bantu bari hano twahera kuri Musenyeri akabanza agasubiza abantu twasaba n'abaseserdoti turi kumwe hano n'abihaye Imana nabo bakasubiza ndetse hari honorable Winifrida nawe yahaguruka
bandi bashitsi I would welcome my friends from Kenya, Cameroon, and Nigeria. Thank you. Mubandi bashitsi yenda kugira ngo tudatinda cyane. Mubandi twakira rero muri uru rugo. Nubwo dufatanye ibirori. Hari Jean Noël na Este na Astrid na Marine. Bahaguruka nabo badusubiza. Noël ni umukwe wanjye kuko Esther ni mwishywa wanjye. Uriya nabonye umwuzukuru. Ndamwakiriye mu rugo ariko Noel ubundi njya mvuga n'umwana mu rugo ariko ni n'umuntu mukuru nawe wumve mu ikaze mu rugo iwanyu. Ubwo ndimo ngana mu mbere kuri uno munsi tuteranyijwe n'ibintu bikomeye by'abana bacu. Nifuza ko yenda na madame yahaguruka na Angelica nabo mukabakira. Ntabwo nakwakira abo mu rugo ngo nibagirwe mama. Ndumva muri rusange abashyitsi mwiyumve mu ikaze, turabakire mu rugo rwacu. Ngerageje kwihuta kubera amasaha akuze kandi yenda ejo nikonje ibyo turatarama ariko amagambo turayasubiramo. Tugende twakirana tugire n'umwanya wo kuvuga ku byiza by'uno munsi. Aba rero mbashimiye kandi mbifuriza kuryoherwa n'ibyiza biri mu rugo rwacu. Murakoze murakoze. Arakoze cyane kwakira bakadusogongerera. Astrid na Angelica ntabwo barimo. Ni barimo ko. Urakoze cyane. Murakora ku wundi abakoze. Murebe n'akantu na photographer ari muze kureba umutsima gusa. Thank you.
Eu zic că trebuie să te întâlnești cu magazinul.